Hello my guys, ya mumeze mute? Ndakeka mumeze neza. Nta kindi rutiye kureba ati ukora uburyo wakora washyiraho izina rimwe kuri profile yawe. Andakeye kugibona Facebook ziba zifite izina rimwe nko kureba ino account ifite amazina abiri. Nta kindi rero tugiye gukora tugiye kurihindura tusigazeho izina rimwe ari byo tugiye kuba twakora muri no video irambuye yose. Nta kindi rero urakurira jana muri Play Store. Deni nurangiza kujya muri Play Store downloading anandikamo Touch VPN. Touch VPN urabona ni ya mbere urayikandaho utegereze uraza urebemo aka ka VPN akangaka uka downloading niko karaza kuba kadufasha nako ngenga afitemo. Nta kindi rero urakora urakanda open i VPN mpamvu tuyikeneye turagira ngo duhindure amaseva twikonegite ku kindi ku bindi bihugu cyo hanze kuko mu Rwanda ntibiba byakwemera nago nagushobora kuba wakwikonegita ngo ube wahindura izina ushyire izina rimwe. Urazukana no hejuru ari agafreshi weho ntago ari gukira sanga uraza warowinge nuko nari nayinjiyeho. Nurangiza uza hano handitse Japan iho urazugakana wewe nimba uri hano mu Rwanda nahandi waburi nabwo Japan irakunda o nurangiza ukande connect barahita bagwa barahita bamamazaho aka video gatoya nurangiza bahita bagwa iminota 15 uri kuyikoresha. Okay, byarangiye twamaje kuba connected yamaje kuba connected turagaruka kuri Facebook yacu cyeka ko uri kubibona kubutsa ukora subscribe tiye tubana umunsi ku munsi. Uraza rero ugiye yarakuburi turatuntu dutatu uzana muri hano aritse setting uzana aritse account center. Okay, urakana aritse account center nurangiza uzana aritse profile kandi hano hejuru tegerezeho nurangiza ukanda hano aritse izina rya y'intunze yawe rya account yawe nurangiza uze ugiye hano aritse name. Okay, nurangiza noneho ngiye kwerekana kandi kantu turaza gukenera ariko ndaza ugafata nkashyire muri description nurangiza kureba video uraba ushobora kuba wabyikorera aka kantu ndaza ugashyira muri description ube waka downloading dore naka ngaka turaza gukenera tuntu abwa reka dufate dukopie kano kantu ka mbere turaza tugakopie turangiza tuze tujya muri ya Facebook yacu ku izina rya mbere turarikuramo iringiri turarikuramo tupestingemo kakantu kero munaki maroga pestinge gahita kizana hano hirya mu nguni. Urabona ko gahise kiryana hehe hano mu nguni nurangiza bongera ugaruke pestinge kano kameze nk'agasha mu kuntu nako uze ugapestinge hehe ugapestinge muri middle name nako ugapestingemo nurangiza hano kuri kano hasi ngo last name niho uraza ukandika izina ushaka dushaka twandike Damour gutya ne turangiza account yacu ni izina rimwe riraba ari Damour gusa tuzaza dukande review change. Okay, dutegerezeho ahite baduhitishamo ushaka bize bimeze gute ariko nkwibutsa ahantu ha kabiri cyangwa no gatatu ho nagwa kunda uraza gukoresha ino part ya mbere ino part ya mbere bari baguhaye urabona ukanza hano ha kabiri urabona ko bakugira ngo ntibikunda weho uraza ujya hano ha kabiri ha mbere uje kuri no ya mbere urajya ku ya mbere nurangiza ariho ukanda wemeze barahita bakubwira ngo urategereza akanya gato bahita bakubwira ngo name update successful urabona ko update yamaze kuba yaba kuri account yawe. Wibuke ukuri subscribe nyamuneka tujye tubana umunsi ku munsi katuze tujye gucekinga account yacu turebe ngo byagenze bite imeze gute urongera usubire hano muri profile yawe muri profile yawe kana hano muri profile
nurangiza ukore restart. Restartinga nta kundi ni ugufata hejuru kamanura. Urabona ko account yacu yaje imeze gutya. Nta kindi rero urabona ko izina rimwe ryaje ari rimwe ariko dukeneye noneho gukuraho iki aka kantu k'inyuma. Noneho nimba ukeneye kugakuraho uranyandikira urambwira muri comment nako tuzabikora ubutaha turi kumwe muri video zikurikira. Ciao ciao.